Niko Dorokasi, kuba Vestina yabyenga, igicaniro cy'Uwiteka kiri he? Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu we. Ubwo tugikorera iki, tukizimye? Ni mucyotewe iye, ni mucyote iye, ego kuba twarasirimba. None se mbere mutaraba abapagani mwasengeraga? Kanyarira n'iki gafatika ukavuga ati: "Mama, kiriya kibazo kigenda." Ngo mbere mukiri ubujiji bw'ubwadeperi ngo mwakoraga iki? Wandikaga urupapuro ukazinga ukamanura mu yatenereje. Ngo abantu b'injiji basenga muri ADEPR ngo batarasobanukirwa Imana icyo ari cyo, ngo bafata ibuye bakarinaga he? Imana iri buye biriya byose, amanota Mana nshaka amanota 80. Nanjye mbimanuriye muri interview ntibigenda. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Reka twigarukiye mu myaka 100 ishize mubayeho. Niko, wowe witwa nde? Nitwa Kamikazi Dorcas. Wowe? Ishimwe Vestine. Ufite imyaka ingahe, Doroka? Mfite imyaka 13. Wowe? 14. Mupfana iki? Turavukana. Wiga mu wa kangahe? Niga mu wa kabiri. Naho Vestina we? S2. Ubwo ntabwo tubeshye? S3. Wiga S3. None se musanzwe muririmba? Yego. Muririmba he? Kuri ADEPR Muhoza. Mu yihe korali? Korali Gosheni. So tutarajya kure, tutarajya mu bindi, mubanze muturirimbira akaririmbo kamwe. Nakugereranya na ndetse. Ubu se wabuze uwo wasimbuza? Nagusimbuza nde, wowe umba hafi iteka ukangenera ibinkwiriye? Ngo indwara z'ibiki? Indwara z'umutima n'umubiri urazinkiza, Yesu we. Niko kumenya ko purize igicucumbura uburusubusubu, ngo ntabwo wakwiba ku manywa ngo ngire iki? Nanjye ntabwo nakwiga ku manywa ngo mfate. Ngo iki? Ntabwo nakwiga ku manywa ngo mfate. Vestine, icyo wabwira Dorokasi? Dore mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane, uzaba uretse. None se gushaka wahuriyeyo n'iki, ko numva uri kubimubuza cyane? Oya reka, mwa bantu, mumeze mubyihore. Aramutse ashatse akingana gutya se wamugira iki? Namukubita. Yego. Namukubita, nafata inkoni nkamucira, aramutse ajya ashatse akiri muto cyane. Wese ko ashatse ukiri mutoya? Oya, ngiye reka, umugambi w'Imana ntawamenya. Wese umugambi w'Imana ubaye nk'uwawe? Mana yanjye, Mana. Wowe ukunzi nagenda nkiri muto. Vesting ariko. Ariko gushaka ukiri muto ni byiza, ariko nanone uri kumva. Iki se harimo izihe mbogamizi mu gushaka ukiri muto? None mama ndamwe, mama wanyohereza Dorcas, ndabatanga muri babiri. Umva sha, mwereka mbareke, ntabwo muri kuvuga ibishegu neza nk'uko mbishaka. Teka nigire kuri Jacques, niwe ubivuga neza uko mbishaka. Niko Jacques, ngo umugabo ngo hari igihe ngo agira iki? Umugabo gufata ku munwa ukumva neza neza yahita yinjiramo yiba. Ariko Jacques, uri igihomora agahambirwa, ngo neza neza ukahita wumva iki? Neza neza ugahita wumva neza neza urashize. Mana we, niba ari ibintu nkunda guhoberana mw'abantu mwe. Wowe ugira ikintu ubwira abasore rero, n'ubundi dore nibo bakubomora. Wa musore we tuziranye, wa muntu uje kuza ngo Jya umuhobera. Wa muntu ugiye kuza mu buzima bwanjye bushyashya. Agukorera iki? Mpobera, umfate umuhobera, ufate ku mannyo ya kande, Mana we, ubunyishe mu mutwe. Byamaye nka reka da, ngo nibyo ufite byose wahita ubigira iki? Ibyo mfite byose nahita mbiguha, nkabiguha pe. Jana ariko nakirirwa mvuga menshi, ahita nkubwira ati: "Gira vuba vuba nzimya." Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Uratutubikanye. Nabaye nte? Warasaze. None se utarasaze urana hari ubuzima bukurimo ugahambirwa igicucu mu ruburusubusubu? Sha, Abanyarwanda muzahumbura muri agaceze yita muzankunda maka. Ngo tureke abahe? Mureke ba bandi babaranga ngo kireke yawe iri. Ngaho ibise byo kandi turamenya tubibamba tubyerekeza he. Niko Mikingo, si wigeze wifuza? Sinigeze nifuza kubana n'umusore w'ikigoryi nkawe. Aga uri ikigoryi. Ariko hagabo, mbega urakabwa koko! Uri ikiraka uri ushaka undusha uburakari. Gabanya, gabanya, utazanondagira umugabo n'urya amafaranga y'u Niko Miki, wabyumvise? Gabanya ivugunyo rero. Uranyumvira ukuntu uri ikigoryi? Umugabo nasi nariya amafaranga y'urugo si Imana yakoreye. Miki, wumvise ko impamvu yarya ngaruka akora wenyine? Ahubwo se waba ukora wenyine? Reka tubwiye ko nimbura mukora ntagira n'akazi, wemerewe gufata amafaranga yose ukayajyana. Aga nawe ako kantu ko kujyana amafaranga yose ntugire n'iripfumu uhasigane ibibazo. Ese kankubaza. Sinjya nkubaza ngo bimeze gutya na gutya. Utarenga ngaho. Nk'umugabo ufite uburenganzira, uburenganzira Utarenga ngaho. ziba. Akosora ukuntu. Ah, ndekura nyoko. Miki, mwiyamere ko ndabona atangiye kukumenyera, kandi njye nimwumvikana ndanarira. Umva nkwiyame, ntuzongere kunkoraho. None se nukoze uranyica? Aga ndakwaza. Bamubwiye nyasasu nyasira. Ariko haga urasuzuguritse koko koko, umugore akugaragaza agati gutyo. Kandi nawe Si wanjye. Urakubona n'umugabo hejuru yo kwigira utwo tuntu. Ego wa mugabo, umugabo aga nakwiyame. Ubundi njye nimwumvikana ndarira, mbasabye gushwana paka Yesu agarutse. Na Stop. ese wamvuye imbere? Stop, wansuzugura akabyo. Reba, urabona ukuntu wangize. Aga. Manura se izo ntoki Aga. ntabwo ari umwana wawe. Aga. Manura. Mikinga akomeza agira iki? Komeza umenyere. Subutu. Ndekura. Subutu n'undi munsi. Aga, ndajya kukurega. Subutu n'undi munsi wakirukase. Aga, wamubujije kandi ufite kumwihora ukagira ngo ni imikino. Ugiye kundega he? Niko Jacques, ni iki wabwira Jessica izose? Jesikizo, imyutinge babera nyoko, imyutinge hanze, nanjye mvuge. Ngo nawe ugira iki? Nanjye mvuge, imyutinge, nanjye mvuge. Gaca agashino ka nyoko aguze uko. Ngamunyumvire wese wagaciye, ntabwo nyoko kagira. Niko Jacques, ngo we yakagize iki? We wagaciye se, we nyoko ntabwo akagira. Uzi ko burana Ntabwo nyoko koroheye igisoni akagira. cya nyoko. Nawe nyoko Uzi ko burana arakagira. koroheye. Nawe nyoko arakigira, wangegera we. Niko Gasuku, ngo wamworoheye. Nakoroheye Nawe cyane. nyoko arakagira, Buriya aranakigira. nagira ngo ngire umucyo Wakigoryi. kuri ibi bintu, ariko nabonye sasa rero utangiye Ziba aho ngaho, ushyira umucyo, ushyira umucyo hehe wowe? Bro. Yo. Bro, iyi ndaya nagiye kuyivuza. Nakurugira indaya ni nyoko. Bazariri. Indaya ni nyoko agiye kwishinja kuri so. Ariko Jacques, wajya ushyiramo imiyaga koko, ngo indaya ninde? Indaya ni Bazariri nyoko hano. yatwaye umugabo muri Iyi murumuna wa ndaya yari nyoko yararwaye wangegera we. kutamenya. Indaya ni Urumva? nyoko. Yari Indaya yararwaye. ni nyoko. Jackie, Jay, Indaya ni nyoko. umva twumvikane, Yari tugende yararwaye gato. Ego Gasuku, ngaho uvuga ndumva acururutse. Kutanya, sibyo? Indaya ni Bazana nyoko. abantu kantu barabizi ibyo bintu. Ngaho Yari yumvira yararwaye no kugutanya, kwipima. yari yararwaye kugutanya. Jacques, nibyo ra, nibyo wari wararwaye. Ngaho yumvira no kwipima, mwanyumvira mani. Bazariri. Jesikizo, reka nkubwize ukuri. Cyangwa se Wambaye umubiri bakujyane. wa kigoryi. Jessica izo ngo yambaye iki? Wambaye umubiri, wambaye umubiri imbere y'Imana uzabona. Wambaye umubiri imbere y'Imana uzabona, ni ukuri kwi. None se Jacques, tubwize ukuri, nibyo koko wari wararwaye umutezi? Nta mutezi nigeze ndwara muri buno buzima. Ndakwiyamye n'undi munsi wangegera we, ndakwiyamye ku myanya y'ibanga yanjye, gasopu. Umuhaye icyo bita iki? Gasopu, sindi wowe wicara kuri kamera ukaba wishwatagura hagati y'amaguru, wangegera we. Ngo se uri iki? Sindi wowe, wangegera we, imyanya y'ibanga yanjye uyubahe, uyubahe, uyubahe. Mwiriwe neza. Ariko wajya ureka ubushanutsi sha. Ubu se mu bantu bari aha ngaha bose ni wowe uvuyemo ugashaka kumenya uko meze? Kosa nkoze se? None se hari umuhigo wesheje? Ntihanganire. Iki ni cyo dupfa, mureba ibitabareba, ibibareba mukabitera umugongo. Ndakeka mwese mwaje. Twaje, perezida. Fidele ari he? Niko wowe ureba nk'imyumbati y'ikigoroba, Fidele ari? Ntawe. Ntawe. Uravuga ko mwese mwari se, ninde wakugize umuvugizi w'abamotari? Perezida, numvaga hari. Wumvira iki se? Amaso yawe yakoresha iki? We cunga sana. Muba mwumva nk'ubwonko ingufuri bukoresha butondekanya amagambo avamo interuro yo kubasubiza mubajije ubusa, butakabaye butekereza ikindi gikorwa cy'iterambere. Bitwaye iki se? Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa, byiza cyane, kuraje, kuraje. Le monde part en couille.